Mako mwaramutse mute natwe turaho turashima Imana. Rero nifuza ko ibi bintu byagera kuri Perezida Ndahimana, kuko ngiye mwoherereje ibintu cyangwa umuntu akamwandikira ntadusubiza, nta rimwe na rimwe ukabona nta nubwo yabirebye, kandi koko biterwa n'akazi kenshi cyangwa n'imirimo myinshi. Ariko nagira ngo mvuge kuri biriya bintu bavuga ngo kwiyamamaza. Ikigaragara cyo turongeye tubonye ndadaye mu Rwanda, kuko ikintu cyakiza abanyarwanda ni umuheto, ni ukurwana agasuzuguro kakarangira, hakabaho kurwana abantu bakarwana ku buryo agasuzuguro gashira, buri wese akumva ko yatsinzwe. Izo nkotanyi aho ziri zikavuga ziti icyaduha Imana, aba bantu bakemera imishyikirano. Natwe usigaye akavuga ati cyampa Imana, aba bantu bakahagarika intambara, abantu bakarwana ibintu bikarangira, intwaro zigashira, abantu bagashira, ku buryo buri umwe yajya areba undi akavuga ati Imana yarakoze kuburiho. Nicyo cyaca agasuzuguro. Abantu bafite ingabo, abantu bafite amafaranga, ese bafite babakobwa muri mu kuvuga. Rero baravuga ngo amahanga ngo yagira icyo amara, ngo amahanga twagira Mungu yaje amahanga atabizi, Ndadaye yapfuye amahanga atabizi, ese Ingabire Victoire ntabwo yaje amahanga abizi, n'abandi. Ese ngo raporo niba harapfuye abasenyeri, izo raporo ntizakozwe. Niba abantu baragiye mu nkambi y'impunzi bakica abantu bose, izo raporo ntizakozwe. Niba abantu barishe impunzi z'abanyamahanga bakazirasa, izo raporo ntizakozwe. Niba abantu bararemeshaga amanama, bakaremesha amanama bakica abantu, izo raporo ntizakozwe. Ibyo muvuga ku banyamahanga ni ibiki? Abanyamahanga ko bareba inyungu zabo, abanyamahanga bareba inyungu zabo, bakabashukisha udukobwa, bakabashukisha amafaranga, bakabashukisha twa zahabu n'ibyo, bakabashukisha abagore baba muri iyo miryango mpuzamahanga. Ninde ubitayeho? Usibye ko abantu barwana bakarwana ibi ku buryo amazu yose yasigara nta muntu ukirara mu nzu. Aho niho umunyarwanda azubahira mugenzi we, aho niho aba bantu batangije intambara bazagira. Rero buriya nge mbona mwabahaye uburyo bwiza bw'ibyo bifuza. Icya mbere, bazi kwiba amatora. Nanjye ubwanjye nayabiba, nanjye arige utazi gusoma no kwandika yabiba. Gufata abantu bo muri opozisiyo 5 cyangwa 8 bose bakiyamamaza, barimo kambivuge uko biri, barimo abahutu wenda 5, abavuye muri rya shyaka rya Kayumba, abavuye Victoire Ingabire nawe ati ndiyamamaza, Ndahimana akiyamamaza, ugafata Ngirente akiyamamaza, ugafata Biruta akiyamamaza. Kandi abo bakiyamamaza bazavuga bati na Kagame cyangwa izina Kagame naryo riyamamaje, nyuma bakazamuha ayo majwi ku munota wa nyuma, bakabanza bagacunga uko ibintu bigenda. Aho ngaho mwaba mutavuyemo. Abantu barimo baratanga intwaro bakaziha abaturage babo, bakabatoza. Abo nibo mushaka kwiyamamazanya nabo, aho nibo mushaka kwiyamamaza, bari mu gutegura intambara ikomeye, bagira amatora, batanga intwaro. Ubwo se umunsi mwaje kwiyamamaza barangiza bati bazanye babantu b'intera hamwe bisha abantu bati bongeye gukora jenoside, uzabikizwa n'iki? Bamufashe se bakamufungana n'ikipe yazanye nayo, ninde wakopfora? Ninde wavuga ko mubashyize igorora? Ahubwo ikintu bakabaye bakora ni kimwe, bakabaye ashyiraho umugaba w'ingabo, agahuza ingabo zose za SRN, za ntuza zose zigahura n'iziriya ziri mu Kongo, zikagira umugaba umwe wazo, hakangajwa n'izindi, hakabaho igisirikare. Byarangira nabo bagakora politiki nyine, hanyuma igisirikare kikazarwana, abantu bagacika intege, bakarambirwa, bakabona ko intambara bashoje nabo ibakozeho. Naho ubundi mubashyize igorora n'ukuri. None se mugira ngo twagira Mungu ntiyari yatowe? None se ko yirukanse abasigaye twasigaye tumeze gute? Dutoragurwa nk'isazi, bakubitwa amafuni, abandi bafungwa. Hapfuye abantu bangana iki ku bwa Twagira Mungu? Hamaze gupfa abantu bangana iki ku bwa Ngabire? Batwara umwe, batwara 2, batwara 3. Ibyo murimo ni ibiki? Murabizi, muzi ibyo murimo? Ngo amahanga, ayo mahanga muvuga cyangwa abo bantu muvuga bo mu mahanga, ubabesheje azarangiza manda. Natarangiza manda bazamutumaho umukobwa, bazabatumaho abakobwa bagende babakirigite, babaraze, babagira ibiki. Ibyo bintu murimo ni ibiki?
iri jwi ryanjye mwari mukwiye kurimpera ndahimana, iri jwi ryanjye ryari rikwiye kubwirwa abanyarwanda, kabona nubwo byajya kuko byakabaye wenda njye nkapfa, ariko nkapfa ndi umwe hadapfuye imbaga. Abantu baradushombora buhoro buhoro umunsi ku wundi, baratwica buri saha, namwe ngo amatora ye baba we. Ayo matora ntaho ataniye n'imishyikirano, naba ahubwo n'imishyikirano mubashyize igorora. Ahubwo ndakubwiza ukuri kw'Imana ngo mubashyize igorora, kuko niyo umuntu atagira ikindi abakoraho agafata abantu benshi bakiyamamaza, yarangiza akayabiba akavuga ati hiyamamaje abahutu benshi bayagabanye, none dore yabonye abiri. Twagiramungu yabonye amajwi 3, kandi Twagiramungu yari afite za 85%. Aho bagiye bashyira mu matuwarete hose turahazi. Ubuse ko batigeze bababarira ntawe ukuri ryayo. Je mu matora ntawe ukuri ryayo nari ndimo, nari nkuriye kumwamamaza. Ko bayatwiba PSD kandi bakorera iba mu kwaha kwayo ko bayiba amajwi, ko bagufata ngo ugiye kwiyamamaza, wajya kwiyamamaza bakakujyana mu marimbi cyangwa bakashyiraho abantu mu mihanda bakabuza abantu bose kugira ngo bagere aho uri ngo baze kwiyamamaza. Ubwo sibyo nabyo amahanga azaza kubivuga, azaza kubirwanirira. Bakumiriye abantu bose babahejeje mu mazu ngo nimujye kureba aho umuntu yiyamamaza. None se uwo muntu utabonye publique ahantu arimo kwiyamamaza uzagaragaza ute ko yabonye amajwi? Uzagaragaza ute ko yabonye amajwi na publique aho yiyamamazaga nta yahabonetse? Ko muri mu biki? Jewe ibi bintu icyamukabibwira abantu bose bikajya kumugaragara, ntabi bintu muri moje byanyoreye ngo amahanga azabitayeho. None se ubu Ndadaye ko yapfuye agapfana nabo bari kumwe bose, usibye ko Barundi bagezeho bagafata intwaro bakarwana, urabona iyo demokarasi Ndadaye yayigezeho? Ntayo yagezeho, nta ngabo yari afite. Ubuse mwe mufite izihe? Umukuru w'umudugudu ni FPR, uw'akagari ni FPR, umurenge ni FPR. Nuko bareka bakazakora inama imwe n'ijoro gusa, buraye bari bujye gutora mu gitondo, bagatangira amatora saa 7 z'ijoro. Muzavuga iki? Bagashaka ibindi bintu by'amatora bakabishyira hariya baba data we. Sawa rero, nibyo navugaga, ariko ntabwo nge ndwanya opposition, nkunda opposition, nayibayemo kuva kera. Nabaye muri opposition kuva kera kuko nibyo byatumye njya muri nabaye muri opposition kuva kera. Nateguye imyigaragambyo imara igihe kinini, kubwa Habyarimana baratubwira ngo dukore imishyikirano, turayikora. N'agatete bari baturasiye mu ntuza, barangije bagenda badutwara abantu ndarusimbuka mbimpunzi. Urumva nagiye muri PSD nzi ngo batubeshya ngo ibintu byahinduka, batubeshya ngo twajya muri demokarasi. Ibyo ndabizi, n'ubu singitora, ntabwo ngitora, singijya mu matora. N'abanyarwanda bajya mu matora burya ntabajya gutora, keretse abagiye kubyina gusa, kuko turabizi uko bikorwa kandi baradutorera, buri zina riratora. Namwe ngo amatora se nabo mwishingikirije b'abanyamahanga ko ejo manda zabo zashira bakavaho. Ikintu cyafasha abanyarwanda ni umuheto, bakarwana ivumbi rigatumuka, maze akaba umusaka, ibintu byose bikarangira, hanyuma buri wese akemera ko atsinzwe. Nibwo abanyarwanda bazumvikana. Hejuru y'aka gasuzuguro n'amafaranga bafite n'ibyo bibye n'ibiki byose, ngo mugiye mu matora. Yababa data we, cyokora koko ni umupadiri ntacyo azi. Abantu barimo baratoza abana babo igisirikare, barimo barabaha imbunda ahantu hose. Azakandagire ngo aje mu matora bavuge bati aje gukora jenoside. Ubu sibyo birirwa bavuga ngo ni umujenosideri, ngo afite ingengabitekerezo ya jenoside, kugira ngo birarangiye. Sawa, ntabwo ngewe ndwanya impinduka niyo mparanira. Impinduka ndayikunda, ndetse na padiri ndamukunda rwose, guverinoma ndayikunda, kandi nabitangiye kera kuko na minisitiri w'intebe ataradutwara igishura nari nagitanzemo umusanzu wanjye. Ndi umuntu w'umukene w'umuturage uri aho wahuye n'ibibazo by'umurengera. Ndi umuntu wabaye muri PSD, mba muri biro politiki, mpaganja mu matora yayo kenshi, twamamaza dukora amatora. Ibyo mu Rwanda turabizi, twese turabizi. Nimwo ndi mu Rwanda, ndi Nyagatare. Rero sindwanya impinduka, ahubwo niba bakundaga bakajya batuvugisha, twagira ibyo tubabwira. Niyandikishije muri Kagoma, padiri ambwira ko anshyizemo nanyanditse muri Kagoma, ndabishima. Ariko ikibazo ntabwo tugira
urubuga rwenda rwa WhatsApp duhuriramo ngo abantu batange ibitekerezo baganire, buri muntu uko azi ibintu, uko yabibayemo, ibyo yabonye n'igitekerezo umuntu yatanga. Kwicara i Burayi rero cyangwa n'ahandi hose umuntu akavuga ngo ashyizeho ibi, ni byiza kubishyiraho, ariko abantu bafite imitungo basahuye myinshi. Cya kabiri, bafite ubugande burabafasha, bubakorera byose, bubaha intwaro, bubaha ibiki, bubafasha mu rugamba bafite. Cya gatatu, bampatse ibihugu barabazi, nibo babashyizeho, nibo babahaye umurongo, nibo babafasha. Iyo nzira rero muri mu kunyuramo niyo yabafasha, ahubwo niyo ibabera nziza, kuko babona uko bayibeshyeramo, bakabeshya, bakatekinika. Ariko habayeho imirwano, hakabaho imyigaragambyo ya simusiga, ikavamo imirwano, buri wese yatakiruka, buri wese yavuga ati biraturangiranye. Ariko ibyo muvuga ngo amatora se, amatora, hewe data we. Abantu bagize koperative y'ubuhinzi, abanyonzi, n'abanyonzi ari abanyonzi, hajyamo umuntu FPR ishaka yahisemo, shyiramo umuntu wayo. Koperative y'aborozi nuko, koperative y'ababumbyi nuko, imicanga ni iyabo, ibaha amafaranga. Umuceri, abahinzi b'umuceri nta wayitegeka koperative y'abahinzi b'umuceri batabigizemo uruhare, batabigizemo ubushake, batamushyizeho. Ubwo mumbwira ayo matora nayahe, yavahe, yakorwa ati? Ntabwo ibyo bishoboka. Cyokora icyo kunze nuko we wavuze uti nzaba ndiyo, wenda reka dutegereze SRN izaba yagize ikikora, izadufasha. Naho iby'amatora byo mana yanjye we, ahubwo ubu baraje bigira abana beza, ibyo kunyereza no kwica babiveho, bavuge bati dutegereje amatora koko, babipuraningi, uzaba ureba ibyo bazadukorera. Yewe data we, ubuse Ngabire yaje adafite gahunda y'amatora? Yaje se nta ntego afite? Yaje se adafite ibyo agomba kuvuga mu matora? Ubuse byagenze bite? N'abandi banitegeka se byabagendekeye bite? Mubashyize igorora ahubwo.